Mwaramutse neza mwese muraho. Ntangirire kugushimira abashyitsi bacu bavuye hirya no hino hanze y'igihugu cyacu bakaba baje kwifatanya natwe muri aya masengesho. Ndashimira namwe mwese kandi muri hano, nshimira ariko cyane n'abadutumiye kuza kugira ngo tubane nawe. Ndizera ko mwese mwatangiye umwaka neza kandi uzakomeze ubabere muhire ndetse n'indi myaka iri imbere izabere myiza. Gutumirwa hano mbashimira, nanjye bimpa umwanya wo kuganira namwe. Usibye kubonana, hari abo tuba tudaherukana tumaze nk'imyaka myinshi cyane kandi dufite byinshi duhuriyeho ndetse ibyo twakoreye igihugu cyacu. Ariko reka njye ku ibijyanye no kuba turi hano. Reka ntangire mbabwira, kera hari umuntu wantumyeho mbwira ko anshaka, mfitiye ubutumwa kandi ubutumwa bukomeye. Mubaza ubutumwa ubwo ari bwo. Mbwira ko ari ubutumwa bukomeye ndetse buturuka ahantu hakomeye. Kandi ko uwamutumye yamubwiye ko agomba kongeraho akabunyihera, mushakira umwanya ndamutumira aza kundeba mu biro. Kera nko muri za 1996 niba atari 1995 ahubwo, duhuye mubaza ubutumwa n'uwamutumye, ambwira ko yatumwe n'Imana. Ndamubwira nti ugomba kuba ugira amahirwe ubonana nayo ikagera naho ibutuma kuba. Nti rero yagutumye iki? Arabintekerereza, ambwira ibyo dukwiriye kuba dukora nk'abayobozi mu Rwanda. Ndavuga nti ariko ndumva bihuye n'ibyo nkora cyangwa dukora ubu ngubu. Rero ni amahirwe ko Imana yagutumye, ibyo dukwiriye kuba dukora none bikaba bisa n'ibyo dukora. Ndavuga nti ariko ubundi uko byari bikwiye kuba bimeze, sibyo amahirwe ufite. Mubo Imana ikwiriye kubituma ku bandi, nari nkwiriye kuba ndimo. Kubera ko
ibyo waje kumbwira Imana yagutumye nkasanga ari byo tunyanagerageza gukora ubwo ni ukuvuga ko aho turi Imana yahadushyize nyine iradutuma ngo dukore ibyo ngibyo ntabwo ari wowe rero waba ufite telefoni yo kuvugana n'Imana njye ntayifite namwe ntari uko bimeze kose nusubirayo uyimbwirire ko nanjye nshaka direct line ntajya nivuganira nayo ntinyure mu bandi bangezaho ubutumwa kandi bw'ibyo nyikorera kubera ko gukorera igihugu gukorera abo uyobora cyangwa gukorana n'abo muyobora hamwe nawo ni umurimo w'Imana ibyo rero nabyo bizana ibintu bibiri umurimo w'Imana ijambo ry'Imana kwemera amadini faith institutions izo zose bivuze ko zigeraho zihurira n'ubundi buyobozi ibindi bikorwa ndetse na politiki politics and faith religion whatever you may call it have a point where they converge because the whole purpose is to serve people, is to build nations. Ariko ibi byose kugira ngo bigende neza. Abantu bagomba kumenya inshingano, responsibility. Bigahuzwa. Ndetse nagira ngo mvuge aho u Rwanda rwavuye byanavuzwe mwanya washize ibyo byose byari bihari ubuyobozi bwa politiki ubuyobozi bwa faith institutions n'ibindi abantu bashoboraga kuvuga ngo ariko dufite Imana nimureke twiyicarire tuyisenge ibibazo by'ingutu bimeze bityo bisa nk'aho bidashobora gukemuka Imana izabidukemurira ari ushobora kuvuga atyo ariko biriya byose navugaga bishaka no guhitamo ariko ukagira n'icyo ukora hari icyo uhitamo hari icyo wemera hari icyo ukora byose byajya hamwe nibyo bivamo ushobora gutera imbere cyangwa utagera aho ugera mu guhitamo rero ndaza guhera ku gihugu cyacu ndetse ndaza no kuvuga kuri Afurika naho duhurira n'ibindi bihugu ikintu cya mbere kigomba guherwaho abantu ni bamwe
barareshya imbere y'Imana ntabwo basumbana. Kandi ugomba kubyemera ukanabiheraho bikagutera imbaraga akaba ari bikuyobora mu bikorwa byawe. Kuba rero twarashowe wenda gutera intambwe ntabwo turagera aho tugera, ntituragera aho tugera, turacyafite urugendo rurerure. Ariko aho tugeze hose byari uguhitamo, byari ugukora, byari no kwemera. Ntabwo ari kimwe muri ibyo ngibyo gusa cyageraho kikugeza, ni byose hamwe. Ndagira ngo mvuge urebye u Rwanda aho ruvuye n'ibyo runyuzemo, naho ruri, naho rushaka kujya. Nta muntu n'umwe wahariho hose ku isi ushobora kuba ari wuhitamo ahavana u Rwanda uko rutwara n'aho rugeze. Nta n'umwe usibye Abanyarwanda ubwabo, na kwa kwemera no gukorana n'abandi, ariko ari twe turi imbere. Muzi muri politiki mpuzamahanga basigaye hariho ibice bitwa bita Global North cyangwa Global South. South turimo. Global South bivuze Afurika, harimo n'u Rwanda, harimo n'abandi bafite uko bari. Mwibwira ko cyangwa igisobanuro cyaba ikihe gishobora gusubiza n'ibibazo dufite nk'u Rwanda n'ubwo ari bireba igice cy'isi kinini. Impamvu Global South ikize cyane ndetse kurusha the Global North, kuki turi abakene kurusha the Global North kandi ari twe dufite the wealth iruta izindi? Why? Mwibwira ko ari ikibazo cy'Imana se ari yo yagiteye? Ni twebwe. Imana yo yakoze ibyayo, yaraduhaye. Turangije ibyaduhaye tubipfusha ubusa. Twanumvise na nabi kwemera, twakumvise nabi kwemera, twumva ko twemera ibyo dutunze bikaba bituri imbere, twarangiza tukiyicarira tukibwira ko ibyo dufite ubwabyo nta n'icyo dukoze bidutunga cyangwa bikaduteza imbere. Global North yaraje itwara n'ibyo Global South yari itunze, ndetse n'ibyo dusigiye iraza ibidutegekamo. Abishakiye itwara ibyo itwara, ndetse yarangiza ikadutegeka uko tugomba kubaho tukabyemera. This is the choice I was talking about. You have to make a choice. You want to live like a slave, like somebody worth nothing,
Now, but how about the belief that we should have that we are equal anyway, whether you believe or not, but we are very equal? In front of God. Why do you not make the right choice? Ndanga kuvuga ubundi bijyanye n'ubuzima bumwe bamwe tumenyereye. You must reject. You must be rebellious in fact. You must refuse it. You must refuse that. Why? Why would you accept it? At a personal level, sometimes I have to behave, it is some lesson I learned long ago. I rejected this long ago. I have almost by nature become rebellious. I tell anybody. Anybody, and I mean anybody. I tell anybody who thinks they can tell me what to do, how this country should be, I'll tell them to go to hell. I'm serious about this. It doesn't matter where you come from, but if you have a good opinion that differs from mine, I listen to you. We can have a conversation. But I will not take anybody's dictate from the basis that they think that they are better than all of us and I have the right to this dominance. I will not accept it at my level, small level here. I don't accept it, absolutely not. I wish, only wish, you could be with me in this. Or still come up with a different idea and prove me wrong. I listen, I will follow you, I accept what you are suggesting to me. If it is right or better than the idea I had. At the same time, the whole world, even the rich, the powerful, more powerful than all of us, they also claim to believe in God. They claim to have beliefs, actions rooted in faith. But how can you claim that, and at the same time, you are behind all kinds of injustices across the world? How? From here, we have experienced that. The other day, when this
nation was on fire, it was left alone to burn to the end. Even later on, it was like they are not sure what happened. Who killed who? Or was it just this savagery of the Africans that was playing out? Anyway, I don't mind that people can decide to not be with us or help out. But if you left me alone on this one, you should leave me alone on my decisions of how to live my life. We can work together. You can give me your opinion. I give you mine. But ultimately, what should take place is what is decided by Rwandans, not dictated from anywhere else outside. But I'm not naive. I completely understand the global politics or things as they happen. Since many years, centuries ago, there is sort of acceptability in the world that the most powerful will always dictate the course of events. You have to have that understanding. You have to decide, you have to know how to live within that kind of situation as it is. Sometimes there is little you can do about it. But the best way is always to narrow things to your own space. And then be more mindful of what belongs to you within that space. And then see how to relate it to the bigger thing that tends to dictate to everyone as to what they do. So, faith, in my view, beliefs people have of different kinds should also serve to strengthen ourselves. They should strengthen us in determining, in choosing, in deciding what is best for us. And just refuse that people have the right to come and decide for you and decide even what happens to you. Just refuse. If and when you decide on that and feel strong about it, please be kind enough to give me a call. I'll be with you.
So leaders who are here of different categories, we should do our best and remain together. And it is easy, and actually I know you know the right choices for us, for our country, and we should maybe stick to that. Otherwise, we also know that peace is the most important thing. Amahoro ari mu mitima yacu, ari uko tubana hagati yacu nk'igihugu Rwanda, ndetse uko Rwanda rubana n'ibindi bihugu. Amahoro ni ngombwa kandi buri wese arayakeneye. Twebwe babanza tuyakeneye kurusha abandi, kuko twanayabuze, hari igihe twayabuze pe turayabura. Amahoro kutaboneka adutwarira n'abacu batagira uko bangana. Ubwo ni ukuvuga ngo turayakeneye rero cyane, tugomba kuyakorera. Kuyakorera no guhitamo bya bindi navugaga, guhitamo neza ni ugukomera. Uguteye iwawe ukamenya kwitabara, ni ugukora. Gukora tugakoresha ibyo dufite, tugakoresha ibyo ushobora kuvana mu bo dukorana bandi, hanyuma ni no kwanga gukorerwamo cyangwa gukoreshwa, tugahitamo gukorana n'abandi, tugahitamo kubahana. Ukanyubaha nkakubaha, ntabwo ari bijya inzira imwe gusa, bijya impande zombi. Ubu ndabivuga rero nzi ko mbwira hari benshi hano ndetse bakiri bato, urubyiruko, abazaba ari bo bayobozi, ari bo bari imbere muri iki gihugu, kugira ngo mubyumve neza. Igihe muzaba ari mwe muri ku isonga, muzagaragaze ko amateka yacu, amasomo yari ari muri ayo mateka atapfuye ubusa, mufite icyo mwize, bityo n'abandi bazaza nyuma yanyu namwe ari bwo burere muzaba mubahaye. Naho kubaho mu buryo bw'ubugwari butagira inzira ntabwo ari byo. Mu by'ukuri nzi ko n'Imana atari byo ishaka. Ntabwo Imana ishaka kurema abantu ngo bajyeho ndetse baze bagira abandi babasumba, abandi bemere. Imana ijya kuturema twese, yaturemye kimwe,
ubusumbane dukwiye kubwemera hagati yacu naho hagati yacu n'abandi reka no kuvuga byinshi cyane musigarana amahoro y'Imana